sinemera ko abatutsi bapfuye bonyine kandi nta n'urukiko mpuzamahanga na rumwe rwamfungira guhakana jenoside yakorewe abatutsi kuko sinemera ko abatutsi bapfuye bonyine. Uyu ni Bwana Faustin Twagiramungu wongera akagira ati niyo nafungwa sinafungwa mbere ya Perezida Paul Kagame ntibishoboka. Tubanza ariko tubasuhuze mwese abakurikira ikondera ryigenga, ikondera rirwanya ubucakara ubwo ari bwo bwose, cyane cyane ubwoba n'ikinyoma. Muri benshi mwatwandikiye mudusaba ko twabaza Bwana Twagiramungu agasobanura birambuye imyemerere ye ku moko yo mu Rwanda, abatwa, abahutu n'abatutsi. Nkawe David waragize uti nkunze gukurikira ibiganiro bya politiki, nakurikiye politiki n'amagambo ya bamwe mu banyapolitiki, cyane cyane Bwana Twagiramungu Faustin. Mu biganiro bye aragira ati nta moko y'abahutu, abatwa n'abatutsi yabagaho mu Rwanda mbere y'ubukoroni. Akongera nanone ngo akavuga ngo abayobozi b'ubu bigisha ibinyoma urubyiruko. David ati ubu twe turi bato ariko tutari bato cyane, nanone umuntu yayoberwa uvuga ukuri wari we. Niba twese twibuka mu bihe byashize mu mashuri yo bigishaga uko u Rwanda rwatuwe, batangiraga bavuga ko u Rwanda rwabanje guturwa n'abatwa batunzwe no guhiga, hagakurikiraho abahutu baje batunzwe no guhinga, nyuma hakaza abatutsi baje ari aborozi b'inka. David ati none se yavuga ko nta moko yabagaho kandi barigishaga mu mashuri uko u Rwanda rwatuwe bakoresheje amoko, ubwo umuntu yafata ibihe nk'ukuri akareka ibihe? David rero kimwe n'abandi mwifuje ko Twagiramungu yasobanura amagambo yavuze, twaramuhamagaye muri studio ikondera ryigenga. Bwana Twagiramungu ageze muri studio yatumenyeje ko ubu ari we muvugizi w'impuzamashyaka MRCD, iyi Kalisi Sankara abarizwamo n'ishyaka rye RRM. Murabyumva nyine ko twihutiye kubaza Bwana Twagiramungu amakuru ya Sankara. Bwana Twagiramungu twamubajije kandi icyo atekereza ku iyicwa rya General Mudacumura wo muri FDLR n'ibura rya Benjamin Rutabana wo muri RNC. Twongera nanone kumubaza n'ibijyanye n'inyandiko zimaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga, aho we Faustin Twagiramungu agaragara mu rutonde rw'abantu bahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi. Naho ku by'amoko muraza kumwiyumvira, avuga ko umuhutu, umututsi, umutwa bitabagaho koko mbere y'ubukoroni, ariko ko abaturage baje gufata iby'abakoroni baba ari byo bikoreshwa kugeza amagingo aya. Nk'umwe mu bashyigikiye demokarasi mu Rwanda akemera amashyaka menshi n'uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo, twamubaje niba koko kuri we ishyaka CDR ryari ruvumwa koko. Tunamubaza nanone niba radio LTRM yari ifite inshingano zo gushishikariza kwica abatutsi. Bwana Twagiramungu arangiza yifuza ko abanyarwanda bashyira hamwe kugira ngo bashobore kubana mu Rwanda rwiza. Ndasuhuza abatwumva mwese nkagira ngo ariko by'umwihariko nsuhuze Bwana Twagiramungu Faustin wemeye nanone ku nshuro ya kenshi kandi atubabarire kubenda kuba tumugondoza, wemeye kongera kuza muri studio zikondera ikondera ryigenga. Ndabasuhuje mwaramutse. Nanjye ndabashuhuje cyane kandi mbashimira ko muba mwantumiye muri iyi studio yanyu kugira ngo mvuge ibitekerezo numva mfite nageza ku banyarwanda babumva yewe n'abatureba. Yenda bashimiye rero kimwe mu kibazo ndi bubabaze muri iyi minsi twamenye yuko Bwana Twagiramungu ari wowe muvugizi ngubu w'impuzamashyaka MRCD iriya irimo RRM ya Sankara ubu ngubu uri mu Rwanda, irimo yanyu RD y'u Rwanda rwiza, irimo ihagarariwe na Rusesabagina. Sankara numwe mu bari mu ishyaka riri muri iyo mpuzamashyaka. Mwamufite amakuru ya Sankara? Amakuru ya Sankara kuvuga ngo turayafite byaba ari ukubeshya. Sankara duheruka bamufunga, bamwereka rubanda tubona ari umuntu usa n'uwangiritse. Abari bamuherekeje basa n'abafashe
umuntu utakifite intege arafunzwe. Rero muri uko gufungwa nta umusura uretse abamufunze nibo bafite uburenganzira bwo kumureba. Ariko icyo twakoze ni ugushakisha abantu babishinzwe cyane cyane nka Croix Rouge International twarayishatse kugira ngo bazasabe uburenganzira bwo kujya bamusura kenshi, noneho baduhe raporo batubwira uko ameze. Nkaba rero ngewe nsaba ubuyobozi bwo mu Rwanda, ni ukuvuga abategetsi abamufunze, bagomba ko gufunga umuntu mu gihugu kibesha ko gifite demokarasi, bagombye no kumuha uburenganzira bw'uko yabonana n'abandi. Nkaba nifuza rero ko ibyo dusaba Croix Rouge bizakorwa nta kwirirwa tujya kubahakwaho. Je nuko nguko mbibona. Nuva ko kuva yakwerekwa abantu kwafungiwe mu Rwanda, mwebwe nk'impuzamashyaka ntabwo muramenya amakuru ye, ntimuzi mwamenya afungiwe he mbese? Nta makuru ye ntiyagomba kuba mu rwihisho. Sankara ntabwo akiri umuntu wo guhisha, byagombye kumenyekana. Nibura bakajya berekana n'ifoto ye aho hari, bati dore umuntu aracyari. Ibyo ntabwo babikora. Tukaba rero kugira ngo tumenye ko ariho kandi ari muzima, bagombye no kunyuza amafoto ye. Nibura ari nko muri nk'iyo imbere ya prison yo tizuba cyangwa se agira n'uwo baganira. Nayo byo kuvuga bahisha umuntu mu mwobo, ntiyongere no kuvuga. Sankara ubundi n'umuntu w'umusore ukunda no kuganira n'abantu, afite n'ibitekerezo byiza nyine murabizi. Sinzi niba ari umunyarwanda ufite imyaka ye wigeze avuga amagambo nk'ayo yavuze. Bikaba ari na kimwe cyatumye ngewe njya mu mpuzamashyaka ya MRCD, ni ukubera amagambo ya Sankara. Kubera iki? Sankara ni umunyarwanda wuzuye neza. Ikindi, Sankara ni umusore, arabwira abo bangana. Uriya muntu intambara yatewe n'inkotanyi n'abari baziherekeje, ubungubu izo nkotanyi zibe zarahemukiye zitakibuka ko bana baherekeje cyangwa se ngo bahe n'amafaranga yo kugira ngo batere imbere bafate n'igihugu. Nibo biyemeza ubungubu bagafunga abo bantu babafashije, abandi bakanabica, bakabisha ko ngo bazanye demokarasi, ngo baje kubohoza abatutsi. Birakaye. Ibyo rero usanga byose yarabisobanuye. Niwe wenyine ushoboye kubisobanura kugira ngo abantu babyumve. Ati mwishe umuperezida wabo yashaka kuvuga, sindi niba yashaka kuvuga abanyarwanda bose cyangwa niba yashaka kuvuga abahutu. Ibyo ari byo byose umuperezida yishwa n'abari ku butegetsi ubu. Icyo yongereho gikomeye burya ni ukugisubiramo. Ati natwe ariko nimwaduciriye akari urutega, mwaratwishe kugira ngo mugwize imibare. Ibyo yarabivuze. Ibyo bintu rero yavuze mu by'ukuri nibyo bigomba kwereka abanyarwanda ko bose bagize ibyago, ko bose bagomba gushyira hamwe nk'abanyarwanda. Nta bintu byo kwirirwa abantu babeshya hirya no hino ngo habayeho ngo jenoside tutsi, nta muhutu wapfuye, reka iyo umuvuze utonetse igisebe. Ibyo byose ngira ngo Sankara yarabisobanuye. Sankara rero jewe uko mbibona ni umurideri, ni umuntu ukwiye gukurikirwa, ni umuntu udakwiye gufungwa kariya kageni, kubera ko ibyo yavuze ukuri, abivuga arwanya leta iriho. Rero ngicyo yabazira ngo bashyizeho ingabo se bo ntazo bashyizeho bajya gufata igihugu. Reka rero turekera aho ngaho mu magambo make. Hari amakuru mufite ya Sankara, nta makuru dufite ya Sankara, ariko twifuza kuyagira. Tukaba rero dusaba ko Croix Rouge yagira isura uwo muntu, amakuru tukayanyonyeza muri rubanda. Nanone mu makuru atambuka muri iyi minsi, wenda ashobora kuba amaze n'igihe ariko gihe ntabwo hashigiye mbibonye, nuko hari urutonde rw'abantu ngo bapfobya cyangwa bahakana, negationiste, bahakana cyangwa bapfobya jenoside yakorewe abatutsi. Kuri urwo rutonde mukaba wowe bwana Twagiramungu uza ku mwanya wa mbere cyangwa wa kabiri. Ahari wenda umuntu yakeka ko rwa rubanza bashaka kubaregamo wenda ruri hafi.
hari n'ubundi inyandiko yigeze gusohoka ivuga yuko bazakujyana mu rukiko reka jenoside. ibyo we nibwira ko ibintu byo kuzana urwenya mu bintu byo kwica abanyarwanda bazabyihorera. Sinshobora yewe sinshobora gufungwa nciriwe urubanza urukiko mpuzamahanga ko navuze ko ntemera jenoside y'abatutsi mbere ya Perezida Kagame. Ariko abantu muratangaje, Kagame ni umunyabyaha, yishe abaperezida babiri, arabyemera, abyemereye kuri BBC, si ubwa mbere mbivuga. Avuga ngo yatica Habyarimana ngo yari kumutanga wenda ngo akaba ari umwica. Ibyo bintu abivugira kuri radiyo mpuzamahanga. Yishe abaperezida babiri, uw'u Rwanda na perezida w'u Burundi, yishe n'undi wa gatatu ku buryo bw'amayeri. Ntabwo Kabila yishwe n'undi, yishwe na Kagame. Uwo muntu arakibwanagiza ku isi hose, arabungabunga mu ndege, akaza akagwa i Kanombe bagakoma mu mashyi. Twagiramungu jewe ngo nimfungwe ngo ndapfobya. Mvubye iki? Abapfobya n'abatemera ko je napfushije. Byumve neza, sinapfushije kubera ko ngo nge ndi umututsi, napfushije kubera ibitekerezo byanjye natanze. Abo bene mama bapfuye n'abana babo, n'abo bashakanye, n'abuzukuru babo, n'abo tuva indimwe bandi babyara banjye n'abandi, ndabara nta n'ubwo umubare haba wuzuye nkageza kuri 37. Umuntu akaza akavuga ko je nta ruhusa mfite rwo kuvuga ko abanjye bapfuye, ko ngomba kujya nirirwa nabira nk'inka mvuga ko abatutsi aribo bapfushije bonyine. Ibyo bintu rero nkabona icyo kibazo cy'abatutsi n'abahutu kigomba kurangira ku bwanjye, niko mbyumva. Ariko ikibazo nari mbabajije, none se mwiteguye kuzajya mu rubanza? Rubanza kisi ninde uzandega? Ninde vuga uzandega wari ninde? Uzandega ninde? Niba ushaka kubimbaza ngo nukuzi umuntu uvuga ko azandega ninde? Ahubwo se uratekereza ko ninde wakurega? Naregwa na leta. Leta rero ifite abaprocureur. Ibyo mwasomye byanditswe nande bivuga ko Twagiramungu apfobya jenoside ninde? Yewe abantu bibwira ko wenda kunatangira ibintu bya politiki, nibura kubyumva ko nabitangiye kubera igihe Habyarimana yavugaga ko amashyaka menshi ashobora kubaho. Ntabwo ariho natangiye politiki ye, ibitekerezo bya politiki nabitangiye nkiri umwana. We nigeze kubona bamwe bavuga ngo yanavuze ko ngo yagiye muri mitingi ngo ya Runari i Nyamirambo muri 59 ku itariki ngira ngo ya 13 z'ukwezi kwa 10. Nayigiyemo, none ko nta wundi wari watangiye gukora mitingi byari kugenda bite? Nkirwa mbunze mu nagiye kubyumva. Urumva se? Je rero nkubwire ko nagiye muri politike yeje ubundi y'amashyaka menshi. Ari ibintu nagiye mvuga, abandwanya bamwe bandwanya bakansiga n'ibara batashobora no kubumbura umunwa ngo bavuge. Nabivuze ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 8 mwaka w'1991 bivugira i Nyamirambo. Mitingi ya mbere ninjye wayiteguye, mfashwamo n'abandi twari kumwe mu mashyaka, ariko ninjye wayiteguje. Urumva iyo mitingi rero navuze ko abanyarwanda bagomba kuzasangirira ku ntango imwe bamaze kurangiza ibyo twari twise inama rukokoma. Ni ukuvuga bakicuza, bagahoberana, bakumva ko igihugu ari icyabo. Urumva none rero uwo nguwo ndega ni umunyamacakubiri. Ntabwo arashaka ko ngo abatutsi bakomeza kuba indobanure, nuko nibo bapfuye bonyine, bagashoza ntambara bavuye i Bugande bica, bakubita inyundo, bakubita abantu dufuni, babatera imisumari mu mutwe. Ibimenyetso byose birahari, bigaramiye. Abo bantu bacikiye muri Nyacyonga burya baje bahunga iki harya mwe mubizi, bari bageze kuri miliyoni. Baje bahunga amahoro ya Kagame. Kagame nafungwa nzafungwa. Mubwiza ukuri,
mbere ya Kagame kugira ngo mfungwe ibyo ntibishoboka. Icyo Kagame yakora urakizi se? Ukunyica ngo bimwe yavuze ngo barenze umurongo utukura ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa gatatu. Itariki ya 9 z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka, imbere ya rubanda ngo narishe umuperezida, nishe Sendashonga wamusasiye, Sendashonga wamugaburiye, Sendashonga wamuhaye impamba, Sendashonga wamukoreye porogaramu politike ntacyo atakoze. Ni ukuyikorera indashima akayikorera umwicanye. Urumva? Ngo kandi ngo ntawe nsaba imbabazi koko. Rero mubwiza ukuri yewe ngo ntabwo najya mu rukiko yewe. Ntabwo najya bazapime banjyaneyo. Nzaburana sinzashaka navoka. Cyeka niba bigitegeko. Ije nziburanira. Ibi ni nk'agasuzuguro. Tukajya dupfusha abantu ngo abantu baze bishyira imbere ngo nibo bapfushije bonyine reka ntitwazize uko dusa. Abana ba mukuru wanjye bazize iki harya bo kuki batazize uko basa, bazize uko basa. Iteka nta urugero ku mwana wa mukuru wanjye witwa Rwakayiro Yohana, kuva muri 72 urumva mu mashuri bamutoteza. Umwana yigaga muri college Mutagatifu Yosefu i Kabgayi, yabaye uburyo kuva mu ishuri. Urumva nubwo ngiye kuvuga ibinyarufaransa kimwe n'abandi bashya ngo yabaye uburije, yabaye ngombwa ko ava mu ishuri. Urumva umwana arahamuka yabyaga mu wa mbere ntigeze arenga bagatanu, yanga gusubira mu ishuri kwa izo mpamvu. Ejo bundi bamwiciye ku Kicukiro muri 1994. Ariko biratangaje, harwa bivuga nkumva uruhu ruhagurutse mbuzaho ngwirwa. Abantu kugira ngo bajye bavuga ngo nibo bapfushije bonyine sinzabyemera, nabange ntibazabyemera. Igihe nari minisitiri w'intebe twemeranijwe n'abo bantu ko tuzajya tuvuga ko jenoside ari Nyarwanda. Urumva ko habayeho itsemba n'itsembabwoko byari bihagije kugira ngo Umunyarwanda yumve ibyo tuvuga. None intore zirava i Bugande baje bica abantu bakaza batanga amategeko ngo bavuge ko hapfuye Abatutsi. Ariko iyo muvuga Abatutsi murabazi, muzi ko abo Batutsi atari bariya mubona bitwara kuriya. Abatutsi bafite uko bakomoka, bafite n'amazina yabo yo kutuka kwa Mututsi wo nguwo. Bina biriya mwita ngo namoko ntibyabagaho. Abo bantu kuko bafite inkomoko bariyizi. Ntabwo Abatutsi bageze kuri 1.5 miliyoni mu Rwanda. Ibitabo birahari ariko bivuga ibyo bita ngo la noblesse tutsi. Byose uzabasangamo. Hari abantu rero bigize Abatutsi bahura nawe yabona mutareshya cyane ngo izuru ritarambuye batikana kano umuhutu. Ati kandi nzamukanyaga ngewe bavuga ko ngo naturutse muri ngo bakomoka ngo kwa ba Farawo. Abantu bararwaye nabo kuvuzwa. Turi Abanyarwanda, icyo nicyo cyambere. U Rwanda ruza kuba mu gihugu kinini nka Kongo tuba turi tribu. Ibindi no byo kumeza gukanga atandi umuhutu ndi umututsi cyane ndi umututsi simbikangwa simbikozwa amagambo ya nyinayo. Ariko mugeza aho ngaho mu birebana n'amoko hari imvugo ko menyereye kuvuga, ndetse hari n'abakurikirana byacu barabitwandikiye bati muzamutubarize asobanure neza iyo avuga ko we atemera amoko. Kandi nyamara n'icyo gihe uri minisitiri w'intebe mwavuze ko ubwicanyi bwabaye mu Rwanda bwari itsembatsemba n'itsembabwoko. None se bwana Twagiramungu, iyo uvuga kutemera amoko wenda ntago abantu babisobanukiwe, ntabwo kuri wowe nta muhutu nta mututsi nta mutwa bari mu Rwanda? Niba mwumva ko hari icyo bibamariye muzabikora. Abenshi ni bamwe bavuga ngo bya Nyamwinshi mwaje mu mafu. Iyo Nyamwinshi ni iki? Nyamwinshi si yo ngiyo iruta kuba Umunyarwanda. N'undi nawe ngo ni umututsi nirwo mbeshya abazungu ko Abahutu babishe ari 259. Muri 59 gihe nari ndiho. Iyo ntambara bavuga bazavuge washyizeho ingabo zo kwica Abahutu dabora.
nuko muza kubivanga n'ibifaransa ngo d'abord ni ukuvuga mbere na mbere bazavuge washyizeho ingabo zo guhiga abarwanashyaka b'icyo gihe ninde byashyizweho na Kigeli. Benzinge se yarabihakanye, ntabwo muzi tumubaza kuri BBC, ntabwo yabihakanye, yari yambaye rwose n'abagenda yica Secyugu yishwe nande. Uyu mwene wabo wa Gitera bagombye gusanga i Burundi bakamwicana bagize Kanyaruka yishwe nande. Abandi bantu bagiye basanga mu ngo yishwe nande. Uwitwa Mukwiye batsinze imbere ya Kiliziya Cyanika yishwe nande. Ariko abantu baratangaje, ntabwo abahutu ari abasazi, abo bita abahutu ntabwo basaze ngo bagiye kwica. Ni nka byandi bavuga ngo ingwe ntiyari izi gufata ku gakanu ngo yarabwirijwe. Abantu bitabaye kuko bajya mu Batutsi, kuko aribo babica nk'uko byagenze, bagasuzugura kenshi. Ibyo rero njye ntabyama. Gusa icyo nshaka ni iki, ndiyama abanyarwanda bakomeze guhakwa ku bazungu bacaye. Reka mbisubireho, ndiyama abanyarwanda bakomeje guhakwa ku bazungu bagira ngo babagirire impuhwe, mbese base naho babafata nk'abayahudi bo muri Afurika. Urumva ukabeshya uti abahutu baratwishe kuva muri 59, ni ukuvuga umwaka w'igihumbi 1959 ngo batwishe turi miliyoni 150. Ibyo bintu nabibonye bivugwa n'umunyarwanda kuri televiziyo ngira ngo muri Norvège, numva ndumiwe. Iyo ntaza kubaho wenda icyo gihe ndi umwana mba narabyemeye. Urumva ibi bintu rero by'abahutu n'abatutsi mugomba kubyitondera. Ku kibazo cyawe rero ngo baravuze ngo itsemba bwoko n'itsembatsemba, ni byo koko kwari kugira ngo abantu babyumve, ariko tuzabisobanura inyuma. Urumva ndagira ngo niyame abantu kugeza kuri Kagame ugenda ubesha rubanda ngo yazanye politiki y'andi umunyarwanda akamara abahutu muri Kongo n'ubu akaba kibakurikirana abita ko ari amoko. Hari abatutsi tuzi baguye muri Kongo hamwe nabo ngabo bavuga, abo ngabo bita abatutsi. Ese kuki bumva ko tutaza abatutsi bari kubarusha? Abatutsi nka Kagame bo urwo n'urundi rwego. Kagame buriya ntukagira ngo ni umututsi usanzwe, kandi abatutsi bino babo yasuzwe n'umwami Kigeli, yanze no kumushyingura ari mu byara we. Urumva kuko Kanjogera ni umukobwa wa Rwakagara rega, sinzi niba abantu babizi. Kanjogera akaba nyina wa Musinga. Urumva Musinga akaba se wa Kigeli, bose bafitanye amasano kwa Rwakagara. Yanze kumushyingura, yaranze yigisha mu bintu ngo bya misa sinzi ari ibiki, reka sinakubeshya, yanga kumushyingura. N'abandi rero nk'abo bose bagenda bitwaje ibintu by'abatutsi, so kuvuga ko babakunze cyane. Iyo baza kubakunda niba barabishe kugira ngo babone bamubare nk'uko wa musore abivuga. Nkaba rero ngira ngo twebwe ibyo twavuze icyo gihe n'ubu dushobora kubisobanura. Ese kuki bo batabyemeye? Kandi bumva noneho ngo twashyize mwamukora ko batabyemeye. Ejo bundi umwaka wa 2017 bari mu ngo usigaye witwa ngo n'umuzukuru wa Ngurube, barashashe nk'inkoko batera hejuru ngo ibyo bita Assemblée Générale ya Loni ngo yarabyemeje, ariko ngo baribeshye ngo ko bavuze ko ari Jenoside Rwanda. Babifashwamo n'umugore w'umunyamerika nawe wari uhagarariye igihugu cye witwa Powell, Madame Powell. Baragenda ariko sinakubeshye ngo reka bakosore bashyiramo Tutsi. Si byo se? Biba birahindutse mwaka wa 2017. Ubu rero kuvuga ko ngo hari Jenoside yakorewe abahutu n'abatutsi ni ikibazo gikomeye cyane. Ubivuga ngo arapfobye, bikavugwa n'abantu bari mu ngo wize bari Toulouse, sinzi uko yitwa, utegeka iyo organisation yitwa ngo iki mu Gifaransa? Eke? Komisiyo ishinzwe kurwanya Jenoside. Yego, ariko bene bari barasetsa rwose. Baraza wese n'inzira y'amateka ye ngo muri 1963 n'ababyeyi be nuko yaretswe n'abahutu n'ibindi nk'ibyo, ibyo jumapfu. Ariko ubu nari nk'umuntu ushaka kwerekana ko hari umututsi w'urwego kurusha Kagame ahari. Ariko abatutsi bafite uko bagenda. Abantu bita abatutsi sindi nibo babitekerezaho, kandi nta n'amateka y'igihugu cyabo bazi. Abatutsi babayeho rega, ariko bakanabaho bafite n'imiryango yindi bakomokamo, nibyo bitaga amoko.
ibyo umunyarwanda yise amoko si abatutsi si abahutu si abatwa, ni abasinga ni ababanda ni abacyaba n'abandi nkabo. Ibyo rero bajya bareka kubeshya urubyiruko, abana babacengeza ibintu mu mutwe yabigiye kuzasangana. Ikibazo cy'abahutu n'abatutsi gikomeye kurusha uko cyari gikomeye ku ngoma ya cyane. Uretse gato ndabona usa n'ushaka kumbaza ibyo bintu iyo bashaka gutera mu bahutu ibara ko ari abicanyi, ninde mu mateka y'u Rwanda waba yaricanye kurusha abo batutsi bari ku ngoma? None tuvuge ukuntu bakataga ibyo abandi bambariyeho bakajya kubyambika ingoma zabo. Koko umugabo bakamukata ibintu bye nuko bakajya kubyambika ingoma zikavuga, bagaca bakajya kwica abandi. Abo bategetsi mbese b'abahutu bari bariho kugira ngo bavanyweho n'iki? Violence. Ntabwo bavanyweho kutumvikana nabo. Abo bantu rero baceceke, umugani wabo ni ngo bafunge kinwa. Biteye isoni. Kuki abantu bumva ko abandi badatekereza? Ikintu cya mbere nsaba abanyarwanda ntibige amateka yabo, mbere yo kubumbura umuntu wabiga amateka yabo, mbere yo kumenya ibyo bintu by'umututsi n'umuhutu babanze babyigeho neza babimenye. Ikindi bareke kubeshya rubanda ngo bafite ngo bakomoka kwa Nowa wo mu ivanjiri, ngo bafite uko bakomoka kwa bafarawo bose badakomoka yo n'ibandi. Ese muri les pyramides ukingiye kurangirizaho, les pyramides abazungu bagiye bajyamo bagasanga ibintu byakozwe badashoboye kubisobanura, kandi bagasanga koko byarakozwe n'abirabura. Abo birabura harimo abo bafite ayo mazuru barata nka diyama cyangwa zahabu, bafata n'abandi bafite amazuru nayo yabo ameze nk'aya Twagiramungu. Ayo ngayo bafite nk'aya Twagiramungu bagiye bayakata, wari ubizi, kugira ngo batavuga ko ari abirabura bubatse ziriya piramide. Za stati zose gukata izuru. Ibyo ni ariko ibintu biratangaje. Aba rero nabo bashaka kwigana mu bazungu bigize indobanure, bashaka kwishyira hejuru. Turi abanyarwanda, icyo bagishyire mu bwonko bwabo, bazagishyira mu bwonko bw'abana babo. Ibyo by'abahutu n'abatutsi babivemo. Numvise umuntu muri babundi baruteruzi bateye mu gihugu yivugisha ngo abo ngabo bavuga ngo iby'abahutu n'abatutsi ngo samoko ngo ni ibinyoma ngo barabeshye. Mikuma je sinemera iby'umuzungu yanditse, nemera ibyo nabwiwe na data nawe yasigiwe na se tukageza ku musinga wa nyuma. Urumva jewe ndi umusinga nibwo bwoko bwanjye. Abandi niba bumva ko batutse n'ubwoko bwabo ni shahuri yabo. Jewe ubwoko bwanjye ndi umusinga, ikindi nkaba umunyarwanda kanuni, ntahani nkomoka. Niba nkomoka ku bandi birabura nkomoka kubo bita Bantu. Point. None se ubwo kubirebana n'abahutu n'abatwa n'abatutsi mu Rwanda bariho cyangwa ntabiriho? Si cyo bagombaga kubaza. Icyerekeranye n'abahutu n'abatutsi n'abatwa mu Rwanda bariho mbere y'uko abazungu baza. Subiza icyo kibazo. N'igisubiza sava. Gisubize vuga uti bariho. Baramoko se ntibaramoko justement. Kamaye. Ariko sinzi ibintu mushaka kuri ibi by'amoko. Ni ukwerekana ko ideology y'abazungu yabaye hano kale, ntabwo tuzumvikana. Iyo abantu batekereza ukubiri, bamwe batekereza ko ari abantu bani bitangaza. Umututsi umubaje uti vuga inkomoko yawe ntayizi. Uretse kwisomya ibitabo hari abitwa bamututsi. Abatutsi bariho bakomeye bitwa abatutsi nyabo, na abantu baje kwitwa abanyiginya na bega n'abandi bakomokaho nk'abashambo n'abandi nkabo. Abo n'abatutsi bakomoka mu miryango y'uwo mututsi yabayeho. Urumva ku buryo byumve neza, bamaze gufata igihugu, bamaze kwica abami bari bariho, abami buturere bari bariho, wari ukomeye cyane ni Mashira nawe wararwanije abasinga b'abarenge. Bamwe bajya gutegekera hariya muri byo bita mu majyaruguru y'u Rwanda. Urumva kuva Mashira avuyeho
bariya abantu niho bwavuye aho bita ngo rwa Gasabo, baraza bajya i Nyanza, niba mutabizi. Ariko ntibahagiye ari amahoro, babanje gufata uyu mukobwa ngo mwita ngo Bwiza bwa Mashira, baramurongora bakajya birirwa bamwinje, ese Yesu arara he, baterekerera he, ingoma ze ziba he, ibintu nk'ibyo. Bamaze kwica Mashira nibwo bafashe igihugu, urumva. Ariko babaje uti muturukahe, umaze akubwira ngo ni muri bimwe abazungu banditse ngo turi ba Nilotique, undi ati twebwe turaba muri Ethiopia, abandi bati twebwe dukomoka kuri ba Farawo. Ariko ibyo bintu abantu barwaye, ubabwiye ko bari abantu basa kuri abonyine n'iki civilisation wumva umututsi yaba yarazanye mu Rwanda kugeza igihe ushaka kumutandukanya n'undi munyarwanda babana ni iyihe? Ni civilisation y'inka. Inka z'inkuku zahozeho bazisanze mu Rwanda. Inka zijya kubarwa mu mwaka w'igihumbi 1940 niba atari 50 basanze wari ufite inka nyinshi ari umuhutu wari utuye mu mayaga hariya hafi ya za Gitarama na za Nyanza gutyo. Urumva ntabwo ngo wari umutu. Abo batutsi rero bafite inkomoko yabo nibayemere, kandi ababeshya ko ari abatutsi bazasanga batari kumwe na ba Kagame cyangwa se ngo bamwe na ba Kigeli n'abandi. Abatutsi babayeho nabo bihakana. Ariko ntabwo twajya kuvuga ngo nibyo bigomba kuduteranya, twirwa dutemagurana, ducagagurana, tunegura abantu, tujya kurega mu bazungu ko abantu babarembeje bagiye kubamara. Ibyo ngibyo ntabwo ngewe numva byo nazacengeza mu bana banjye. Abana banjye babwira ko ari abanyarwanda bakabyemera. Iyo kubakangisha ngo hari abandi bafite uko basa, nabo basa nabo ngabo bakangisha ko bafite uko basa. Urumva? Icyo kibazo rero ngewe ntakagire n'umuntu wongera kukibaza. Ushaka kuba umuhutu n'umututsi muzajye ni mubibo. Jewe muzaba amahoro. Wabyumvise? Nabyumvise, ariko nk'ubu ngubu turimo twavugaga abo bita ko bapfobya jenoside yakorewe abatutsi, ukavuga uti ibyo ngibyo ibyo twari twarabivanyeho ntabwo ari uko byitwaga, twari twaravuze ko ari itsembatsemba n'itsembabwoko. Ubwo bwoko bwatsembaga bwari n'ubujiji, twabikoze wene mu rugo bujiji kugira ngo abantu babyumve, kugira se abanyarwanda babyumve. Twari kuvuga dute? Ubu jewe nigisha ko ideologie y'abakolonialiste tuzaba mfa mu bwonko. Ibyo bintu by'amoko race byari byanditse mu gatabo, bandikaho ngo race, bagashyiraho parenthèse, bakavuga ngo hutu tutsi twa, nuko byari bimeze race. None ubu ngubu ubutegetsi bugendera kuki? Bugendera kuko abantu bose ntabwo ubutegetsi ubutegetsi buriho n'ubutegetsi sinabasebya cyane, reka ndekeraho. Reka tuvuge ko ari ubutegetsi bw'abanyabinyoma. Baravuga ngo bagendera ku banyarwanda bakarya bene wabo ubwara ngo mujye muvuga ko batumaze. Unasikiya? Tubwire isi yose ko turi abantu beza, dufite ideologie yo gushyira hamwe, ariko muramenye. Ariko abantu bafite ibitekerezo, hari abantu bafite cerveau ebyiri kandi bakibwira ko abandi batabibona. Abo uvuga bari ku butegetsi ari abangaba ba Rutaremara na ba Kagame, byo simbakana ko batari abatutsi. Rutaremara sinzi yakomoka, sinzi niba afitanye amasano na barwa Butogo, aramutse yifitanye nabo simbizi, cyangwa sinzi niba ari n'umusinga cyangwa se ari umunyigingi cyangwa niba ari umweka. Ibyo ntabwo bindeba yewe. Ariko niba umuntu adashimishijwe no kuba umunyarwanda tukuru, akumva ko kuba umunyarwanda biza nyuma y'ubuhutu n'ubututsi, abo bararwaye. Urumva? None rero ngo gupfobya, jewe napfobya iki? Koko ubu nahakana koko abana nzi cyangwa se abantu twabanye turi abana b'abatutsi bapfuye, navuga ngo ntibapfuye. Twebwe bo bakavuga ko bacu batapfuye, ntibagomba no kuvugwa. Uti kuki rero? Niba batagomba kuvugwa, nuko icyaha tukiduhama twese ko turabicaye. Sinshobora kubyemera, sinzabyigisha umwana wanjye. Niba ari urubanza nkabije, fata ijambo, sinzi niba murishyiramo, nkabije uwo ari we wese ko atagombye kurenza iminsi 30 atandeze ngumburane. Uwo ari we wese. Ntabwo ari urwo Rwanda rwa Kagame rw'ibinyoma, rw'ubwicanyi, bwo guhiga abahutu aho bari hose, haba mu mashyamba ya Kongo, haba mu gihugu. Akaba yarazanye n'uburyo abwira ngo abo bita bagitifu birirwa bakubita abakecuru babambika ubusa. No. Ibyo ntabwo ibyo ariko muratangaje. Iyo u Rwanda nakuriyemo
reka mvuge navukiyemo kuko nakuriye muri za Rwanda zitandukanye. Ubwami bwa cyami sinahamya ko nabubonye kuko bwavuyeho mfite imyaka 12-13, ariko muri iyo myaka yose nabonye uburyo ibintu byagiye bisimburana. Ntabwo navuga ko ntazi ubutegetsi bwa Perezida Kayibanda. Nari mu banyeshuri ndefira niga muri College Saint Andre. Iyo ndefira rero nari ibyo bita ngo tamburu majoro, hari abapadiri ngo bitwa les abbés de Namur niko babitaga, nibo batwigishaga. Ibyo bintu nabikurikiye uko abantu bagiye bahunga ndakuzi, uko abantu bapfuye ndakuzi. 1963 batera naraye Inyarugenge kugira ngo ntahe Nyamirambo, kubera ko inkotanyi rero icyo gihe zitwaga inyenzi zigeze ku Kanzenze zije gufata abantu mu biro. Haza abantu b'abasirikare b'abazungu bajyanayo, iyo batahabanye ngo igihugu cyo cyarafashwe. Ibi byose ndabizi, uko nabonye imirambo muri Nyabarongo ndabizi. Nta muntu ujya kumbeshya uko bagiye bafata abantu mu isoko. Hari nabo bafashe mu isoko iyo za cyangwa gutwiganaga babana n'abatutsi kiseda, bamwe bagiye bikoreye utubindi turi mu rwabo bagiye gucuruza mu isoko. Uwo nguwo ukamufata ukamwica umujije ngo uko asa koko. Ibi byarabaye, ariko imibare batanga barira bumva ko abahutu batashobora kubitanga. Ubu ngubu nabo barira kugira ngo bo nta marira bafite. Ibintu rero byagiye bigasimburana mu bintu bitumvikana, kandi bitewe nabo bamwe. Ntabwo bavuga ngo muri 1959 bashyizeho ingabo z'umwami, muri 1963 abantu bashaka kuza kuvana ubutegetsi bwari buriho, ukumva ko abandi bari kugarama ngo bakabihorera koko. Ariko abantu baratangaje, Bakagame bose ko batihoreye abandi ngo bategeke. Kuki batabihoreye ngo bategeke? Nuko biri baje barwana. Ubu ngubu urumva ko ngafashe ingabo ngafashe ibyangombwa kugira ngo rwanye regime ariho arwana nk'uko Kagame yarwanye, ngo niyicwe nk'umwanzi w'igihugu koko. Nongeye kubwira nyine nkubwira ibyo nahoze nkubwira. Navuze ko ingwe ngo ntabwo yari izi gufata ku gakanu, yarabwirijwe. Sinzi igituma abantu bikunda cyane kurusha abandi mu gihugu kimwe. Ntabwo ushobora kumubwira ko umututsi ashobora kuza akakubwira ngo hari ururimi rwabo bari bafite n'uruhe. Abenshi hari abonzi bo mu Rwanda bajya muri Ankore akaza yivugisha ikintu cy'Ikinyankore ngo aravuga igitutsi. Mama we, ukagira utya sinigeze kukubwira se, ugafata nk'umuntu ukamwita nyine ngo rwa Kayiru. Ntuzi ibyo ari byo. Kimwe mu mujya muvuga ngo habaho ngo indi byara mweru na Muhima. Ntuzi ibyo ari byo, ntabwo mubizi. Ubu n'umugore sinzi iyo baturutse waba mu Kinyarwanda ariko ntibabumva n'ibyo bavuga. Nina ngo byara Muyiru no Muhima nicyo bivuga. Naba nabo baravuga ko bava mu ndimwe, abandi ntibabyemera. Turi abantu bitangaza, turabo kwa Nowa, turabo kwa Farao, turabo kwa Ethiopia, turabo kwa Niyandi. Imwazo manfu. Ariko aho none avuga ko bigize ibitangaza ntabwo ari mwebwe mwari muri icyo gihe. Mwaratumye babi bitangaza n'ubu bakaba bumva nyine ari ibitangaza. Twebwe twari turiho iki gihe, ushaka kuvuga gihe ki? Icyo gihe muri za 59, icyo gihe mudefira na nyuma yaho urazitse. Mwabahaye wenda ni mwatumye urashaka kuvuga ko twagombaga kubamara? Ntabwo ari nshatse kuvuga. Kuko n'ubu muri uyu mwaka turimo 2019 ubu bari ku butegetsi imyaka 25 irashize. Abo ngabo tuvuga ko ari abatutsi. Nese umuntu ntabwo yavuga ko n'ubu butegetsi bafite abahutu bafite mu ruhare mu kuba barabahaye kuko baguye neza bakabihorera. Uragira se ngo ngusubize iki? Wenda bafashe ubutegetsi kubera ko hari amakosa twakoze. Habyarimana yari yagerageje we ashaka gukorera iringaniza. Repubulika imaze kujyaho bakoze uko bashoboye, n'abatutsi barakoraga. Reka nguhe umututsi wakoraga witwa Sekereri. Sekereri yari umunyinginyo mu rwego rwo hejuru n'uw'ibwami. Ibyababaje abantu ahubwo no kwica abantu b'abarunari muri 1963 bakabica ku buryo butangaje. Barabafashe barabaziri, hari abo bajyanye ndeba buri kamyo Nyamirambo, baragiye bajya mu Ruhengeri ntibagaruka. Cyakora bishwe
ku itegeko ry'umuzungu witwa Turpin ni umuzungu wari aho ngaho ngo yigisha abantu ibya sirote. Aho ntibagarutse, ariko rero kuba abatutsi hari n'abitwa bacogoza bari bariganye na ba perezida Kayibanda, abo bantu bose barakoraga, n'abandi bitwa ba Kariste n'abandi. Ibyo byo kuvuga ko abatutsi muri 1963 independence iboneka abagombaga gukora akazi ntibari benshi, urumva kimwe nabo bahutu bavuga nabo ntibari benshi nyine, urumva. Gusa icyo numva bashakaga kwari guhindura imitegekere mu rwego rwa repubulika kuko ingoma ya cyami imaze kuva, ariko abari ntibabyemeye, ntibemeye ko iyo ngoma ivaho. Ahubwo n'ejo bundi numvise ikiganiro bavuga ngo umwami ngo yaragiye ngo hanyuma ngo banga ngo kwagaruka ngo yongera ngo atwareme. Yari gutwara tese harabayeho referendum yabaye ku itariki 25 z'ukwezi kwa 9 mwaka w'1961. Byari gushoboka bitese na guverinoma igashyirwaho n'ababirigi ku itariki 26 z'ukwezi kwa 10. Byari gushoboka bite? Hari abantu rero bakunze kwibeshya cyane ngo bahutu ngo barategekaga muri 59 bategekaga iki cyangwa 61 bategekaga iki. Icyo bakoze ni uko ku itariki 28 z'ukwezi kwa 1 61 bashyizeho repubulika. Loni irayanga n'ababirigi barayanga, akaba ariyo mpamvu bashyizeho referendum kugira ngo bumve ko niba rubanda bashaka iyo repubulika. Abo bantu bategetse kuva ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 7 muri 1962. Naho ubutegetsi bwabo buri ibyabaye mbere y'iyo tariki bizabazwa ababirigi na Loni. Hari ibintu bakunze guhambira ukagira ngo abo ngabo bagiye ku butegetsi barategeka muri 59 barategeka muri 66 ni kimwe nawe wewe ni ukubabarira kuko wari utaravuka. Uteze byatumye bijya aho ngaho suko hari mwebwe nibiki twakoze? Ntabyo mbona ngiye twakoze byatumye abantu bahingira kugira ngo bagere batyo wagira ngo nta muco dusangiye, wagira ngo ntitwigeze dushyingirana, wagira ngo ntitwigeze tumwera ku ntango imwe cyangwa ntitwavuze imisango imwe. Kandi ibyo biterwa n'abo ngabo bita ngo abo mwita ngo les intellectuels bibisambo bisuma n'abicanyi, ndetse abo nibo bishe igihugu. Ntabwo abaturage batekereza nkatwe. None ibyo bisuma bindi ngo bita ngo ni ba gitifu barakubita inzoka bitarigeze bibaho no ku ngoma ya cyami. Kuko bita umukecuru w'imyaka 88 wamwambitse ubusa ari rakari biteye isoni. Ntabwo ariko kuvuga simbizi. Kagame sinzi niba yumva ikinyarwanda mvuga, niba cyumva ibyo mvuze azabyumve inshuro nk'icumi. Ntidushobora kwemera na rimwe ko abanyarwanda bajya bakubitwa nk'abakubitwa nk'ifuku cyangwa se imbeba cyangwa inzoka. Nuko birwanya mpaka, nuko birwanya kugeza igihe dushire mu mwuka, wenda tuzapfe twese. Ariko ntabwo ushobora kubaho muri ako gasuzuguro. Ntabwo biyigeze bibaho ko umuntu w'umubyeyi akubitwa kariya kageni yambitswe ubusa. Nibyo uvuga. Hari umuhungu w'umusore wawe wigeze kuriga ngo ariga gitifu, fata inkoni ugashyira mu kibuno ugasunika ushaka kugeza kumara, warangiza ukamuha n'amazi y'ikiziba ngo nanywe. Ari ibintu by'agasuzuguro. Nubwo muravuga ngo abantu ngo barwanyije ubuhake, ibi byo tugomba kubirwanya twivuye inyuma. Nta n'umuntu ujya kuri radio ngo abihane cyangwa ngo umuperezida. Icyo ni ukuza avuga abo yishe no guhiga ko azacura imbaga akarasa abantu ku manywa y'hango. Ariko ngewe sinigeze nkuguze ukuri. Birutwa nuko umuntu hari yavaho. Niba nta kintu dushoboye gukora bitwa nuko umuntu yavaho. Kuba mu gihugu nk'iki abantu bagikubitwa nk'inyamaswa cyangwa bagakubita n'ababaje bagiye guhinga muri Amerika no muri ya bihugu bya Karayibe, ntabwo ari kuri bakubitwaga. Bashyirwaga mu mato bamwe bakorora bakakujugunya ku buryo mu nyanja ya Atlantika buri harimo nibura nka miliyoni 10 z'abirabura bagihozwe. Yego bagereriye bakabambika za sheni nyine kubera bakagomba kurangiza imirima. Niba ari imirima ibisinzwe babyiteri iwacu babyita ibikonkwane.
ariko niba kubita kuriya ryama kera najyaga njya kureba kwa sushefu baryama bakubita abantu mu ikiboko bakakimukubita inshuro 8 baraborogaga yego cyangwa se bakihangana bikarangira ariko nta muntu w'umubyeyi wahetse umwana mu mugongo cyangwa se akaba yaramutwise ujya kwambika ubusa mu bantu agakubitwa ntibyigeze bibaho. Bwana Twagiramungu, ndagira ngo mbere yuko turangiza iki kibazo kijyanye n'amoko ndetse byanavuyeho inyito itsembabwoko, nagira ngo wongere ubwire abatwumva cyane cyane abakiri bato bakomeza kutwandikira bakurikije ibyo muvuga biri byo kubera ko mubishingira ku mateka ya kera, ariko batese ubu ngubu muri iki gihe turimo mu Rwanda, mu Banyarwanda, ayo moko koko ntariho? Ese ngo nuko wenda basigaye bakoresha cyane ngo umucikacumu, abandi bose sinzi niba bavuga abahutu cyangwa abatwa, koko muri iki gihe mu Banyarwanda ayo moko ntahari? Nagira ngo amoko niba ikibazo cyawe ntumvise nishize mu mwanya tuvuge w'abantu bavutse nko muri za 50 51 ukajyana hejuru kugeza 59 umuntu wavuze 50 wumva imyaka bafite, ntabwo hari ibindi byaba byaramucengeye mu bwonko uretse amoko y'abahutu n'abatutsi n'abatwa. Wabishaka utabishaka we nuko abyumva. Ikibazo rero naho gikomeye kuva muri icyo gihe batangiye gupima amabinga n'amazuru sinzi n'ibindi mwita imisaya, ngira ngo babitangiye hari muri mwaka w'1930 ngira ngo bagasanga ko ngo imisaya itareshya, bagasanga ko amazuru atangana, bagasanga ndetse ko n'indeshyo y'abantu bitandukanye. Baratangira batanga izo ngizo za identite. Abo bantu rero bavutse nyuma y'iyo myaka niba batarabyigishijwe n'iwabo, bikaba nta naho byanditswe mu gitabo, ibitabo byaragiye byandikwa n'abantu bitwa ba Alex Kagame, nabo bavuga ngo kuri abatutsi b'icyatwa uretse ko tutazi naho bakomoka, byabagora. Ni ukuvuga iki rero? Ibyo mwebwe mwita ngo mindset, nuko numva abo ngabo badutse babivuga, niko byanditsemo kugira ngo tubisibe. Nicyo kibazo. Abana rero ngiye icyo mbabwira, bagomba kumenya ko igihugu ari cyabo, bagomba no kumenya ko amateka ari ayabo, bagomba kuyiga. Ibyo abazungu bise umuhutu, nibyo bise umututsi, nibyo bise umutwa, na mbere byariho, ariko ntibyitwaga amoko. Urumva? Ntabwo rero umuzungu ari uza kubigisha ko ibyo bintu noneho bari abirabura ntibabyibutse, twebwe tubigiza amoko. Ikindi duhisemo kandi ko umututsi ari ugomba kujya ategeka kuko twasanze ari gutegeka. Icyo gihe ugomba kwiga icyatumye umututsi ategeka, nayo n'amateka. Urabyumva? Icyo twari tuzi nuko abategekaga mbere bavanyweho na violence, no kuvuga bavanyweho n'ubwicanyi bashaka kuyobora u Rwanda, bagashyira na kapitali yabo i Nyanza bamaze gutsembatsemba abayoboraga u Rwanda. Urumva? Icyo kintu rero uko tugisobanura ubu ngubu, nk'ubwo kutusobanurira abana bacu, siko byari bimeze, siko amateka atubwira. Umuzungu yabitanze atyo, ndetse abari nawe wandika umuzungu ko abatutsi badafitanye isano namba n'abahutu, kandi abeshya. Urugero ntanga ni rumwe. Abami b'Abanyiginya bashakanye n'abahutu, bashatse abagore b'abahutukazi, cyane cyane abo mu muryango w'Abasinga b'Abarenge kugeza ku mwami wa 10. Urumva? Abega nibo baje gutera amahane bavuga bati ibyo bintu ntabwo tubyemera, byo kujya mushaka hirya no hino, ni twebwe imfura, ni twebwe iki, ibintu nk'ibyo mugomba kujya mushaka abagore bacu.
kugeza icyo gihe abanyiginya bagiye kujya bashaka umuntu w'umugore uturutse mu bwoko bw'Abega, baba bunze ubumwe. Si ukuvuga ko umwami atashobora gushaka undi mugore, ariko ni ngombwa ko mu bashatse hatabura umwegakazi. Iyo classe rero y'Abatutsi yarakomeje kugeza abazungu baje, nibo babihinduye babyita ubwoko, ariko abo Batutsi ubwabo ntibigeze biyita ubwoko. Nta Mututsi wigeze yandika mu bitabo ngo avuge ko akomoka kuri Farawo. Nta Mututsi wigeze yandika avuga ko ari umunilotike. Nta Mututsi wigeze yandika abeshya ko waturuka muri Ethiopia. Nta Mututsi wigeze azana ikintu cya civilisation twakwemeza ko kimuha uburenganzira, uretse violence, cyamuha uburenganzira bwo kwihagurutsa ku bandi ngo avuge ko ngo hari icyo barusha. Ururimi surwe, kubandwa sibye, kurya no guteka no guhinga sibye, gucura ibyuma no kubikoresha sibye. Nibyo Abanyarwanda. Ngira ngo bimwe muri ibyo byo gucura n'ibindi nk'ibyo bakunze kubyiyitirira, ariko byabanjwe n'Abarenge. Urumva? Aha rero ikintu kiduhuje cyerekana ko turi Abanyarwanda ni imico yacu. Utarebye ngo n'umuhutu ubandwa se, n'umuhutu se uterekera, n'umuhutu se uzi gukamavuruganya. Ibintu byose turabisangiye. Ibyadutandukanije cyane cyane muri iki gihe ni ibintu byitwa amoko. Ngewe rero nkaba numva ko kugira ngo Abanyarwanda babane mu gihugu kimwe, bagomba kureba ukuntu ibi bintu babivana mu mutwe wabo. Je niko mbibona, kandi ndabivuga je mbivanye ku mutima, sindi kimwe n'aba Kagame. Kagame warabeshya. Kagame azi ko ari Umututsi, ko agomba kuguma ku butegetsi agakomeza kwica Abahutu, kandi akabategeka akabumvisha kuzageza muri 34 byaba ngombwa akiyongeza. Twe rero sibyo dushaka. Turashaka gucura umunyarwanda mushya ushingiye ku mateka ye, kandi tukabikora mu bwubahane. Urumva? Yewe rero ibyo mvuga si ibyo nasomye, ibyinshi nibyo nabwiwe, ibindi nibyo numvise. Nuko nibagiwe titre, ariko muzashake umugabo w'icyamamare cyane muri Afurika, yabaye na perezida wa Tanzania witwa Nyerere, yasobanura ibyo mu Rwanda. Aravuga ati abo Bahutu n'Abatutsi mwumva, ati biko kabila moja, ni bamwe, ni ubwoko bumwe, ni Abanyarwanda, ni Munyarwanda tu, bote Banyarwanda tu. Urumva? Akavuga ati iyo baza kuba etini, bimwe mwita etini, sinzi icyo ari cyo mu Kinyarwanda, kimwe nuko ntashobora kugusobanurira ngo tribu ni iki mu Kinyarwanda. Waravuga ati yaba tribu yaba etini mu Rwanda nta gihari. Uti kuki? Kubera ko ururimi ari rumwe, bakaba baratuye hamwe, bakanashyingirana. Noneho yongeraho ageze kuri ibi bya jenoside, ati biko dini moja, ngo ya Katolika kutoka Roma, niko numvise avuga. Ati lakini balikinjana kanisani, ati ariko baramaranye bafi ibyo bintu kandi bitabaho. Nta bindi bisobanuro ushaka guha abana. Niba bashaka kubyumva muzashyireho ishuri ngiye bajye bamamagara mbibasobanurira. Ariko komeza kumva politiki ya Kagame yo ni politiki y'ibinyoma, ni politiki ishingiye ku kwica, ikaba ishingiye no kubujura no kuyobya rubanda. Ko Abahutu bamaze kuva kera kugeza ubu. Ntituvuga ibyo abami bakoze. Nigeze kubinyuzaho mvuga ibyerekeranye n'izo za Karenga n'ibyo zambaraga. Kwica abantu ukabaca ibyo bambariyeho, ukambika izo ngoma, ngo ntabwo ari ukwica. Abantu barishwe kugeza mu mwaka w'1924. Bazajye kubaza abantu batuye mu Bukunzi no mu Busozo no mu Bugarama, bababaza ukuntu umwami Ndagano n'umugore we uko babishe. Ibyo ngibyo byo ndabivuga kuko umuhungu wa Ndagano witwa Ngoga namubonye kwa data muri za 50 umugabo naramubonye, bagomba kumusimbura. Yanaguye hafi y'iwacu umugabo Ngoga. Ababirigi nibo baje kuvuga ngo bamuvane kuzimu ngo bamenye niba ari we ari umuhungu wa Ntuzungu wa Ndagano. Donc ibi bintu rero by'amoko byazanye ibintu bikomeye cyane. Ndarangiriza kuri iki ngiki cyo muri 1959. Abantu baratangiye bati twebwe turashaka ko rubanda rugufi narwo ruhabwa agaciro.
abandi batuye muvuga rubanda rugufi ntabwo bisobanutse neza, byaba byiza ko mwavuga abahutu n'abatutsi. Ngo byagenze ubundi rubanda rugufi harimo abo bafite amazuru maremare, hakaba n'abafite amazuru magufi, habamo abafite 1.70 m, hakaba n'abafite 1.66 m. Iyo niyo rubanda rugufi. Bavuga kimwe, barashyingirana, na n'ubu barashyingirana. Ntabwo ngiye kuvuga abantu bafite cyangwa abantu bakomoka ibwami jewe nzi barongoye mu bahutu n'ubu baronguyemo muri za 80 na ibintu abantu bapfa. Reka nkubwize ukuri, niba hano ibintu abanyarwanda bapfa nukumbabarira ni ubugoryi bwo kutamenya amateka yabo, ahubwo nkaba niyama bamwe. Numvise ejo bundi ngo abantu barabishya ngo nta muko ngo abaho, ngo babandi bagenda babeshya ngo nta muko abaho. Ntabwo ari ukubeshya, ni ukuvugisha ukuri no kureba amateka yacu. Ndekeye niwumva batabyumva uzababwire, uzabaha adresse yanjye, tuzakore deba y'abasore bamaze ibindi bibazo kunitwa birangiriza hano. Ndetse wenda ko umuntu atabyitamo uko ariko abahutu abatwa abatutsi bariho, ibyo ntababihakanye. Ariko muri iki gihe turimo, kugira ngo ubone umuhutu witwaraga nk'uko yitwaraga mbere anakubitwa nasuzuguritse, ibi byararangiye. Kugira ngo ubone umuhutu wari ku ngoma ye nawe afite ibihugu bategeka nk'abo bamashira tuvuga, yemera ko azajya gutanga amaturo ku mwami wafashe igihugu, ibyo ntibikibaho. Urumva se baratsinzwe, bemera ko bazajya batanga amaturo, bemera ko ndetse niba umwami batabaje bazajya batabara hamwe n'abandi. Ibyo byabayeho n'amatika nuko bimeze. Ariko ntabwo ibintu byari kugenda, abazungu baraje baduteranije n'ibyo byamoko bazanye, bagenda batabirangije. None dore aho urabona aho bitugeze. Urahura n'umuntu, reka ngo urugero, kandi bivuzuka kabiri. Nta mwana w'umukobwa waje nawe ngo aje kwiyerekana hamwe n'abandi, imbavu ze umufashe nawe wakonyora, ariko ngo ni umuhutukazi. Ubwo ari umuhutukazi n'ingagi, batinye kubivuga, babivuze mutumva. Bukeye bamushushanya hamwe na perezida Kayibanda. Ariko muratangaje. Ntabwo ibyo bintu by'amoko jewe ni ibintu mugomba kwivana mu bwonko. Niyo mwumva ko mutari abanyarwanda muzabihakana. Ibi kandi ndabivuga kugira ngo perezida abyumve, yumvirize, avuge niba ari umunyarwanda cyangwa avuge niba ari umututsi. Nabyo kugurirwa abantu birirwa baririmba ngo nitwe twapfushije twenyine. Ibyo bintu bagomba kujya muri Loni bakabihanaguza. Je nuko mbibona. Niba bumva tugomba kubana mu gihugu kimwe, ni ukujya muri Loni bakabihanaguza bakavuga ati twarapfushije twese. Seto nta bindi. Nakuvuga ngo umuntu yabifungirwa, mbifungirwa. Reka ngubwize ukuri. Kugira ngo ibintu bifungirwe, jewe twagira mu ngo birutwa nuko banjyana ku karubanda ukankubita urusoro. Bifungirwa biriya murapfuje abantu bangigewe atari naje jenyine. Umuntu uvuga ngo bikomeze yarakurikira abantu muri Kongo agatsinda yo miliyoni byanditse mu bitabo by'abazungu byitwa mapping report. Koko we akaba yibwanagiza mu ndege hanze arinzwe nka Mungu. Yarangiza akajya kubwira abashebuja ko yazanye amajyambere, ko yazanye bya conference center, ngo ko yazanye ibindi ngo bya arena bya kimihanda. Sinakubeshya barayirya se. Ayo matafari yayo mazu barayarya hamwe imihanda barayirya. Bazinze inkoba zinyo, abantu barakennye, abantu ntibavurwa, barazira ko ngo batatanze mituweli, bakambikwa ubusa mu nzira. Umukecuru agakubitwa afite imyaka 88. Abagabo bakabambika amakanzu y'abagore ngo bajye kumesa imyenda bari bafite. Si ibyo se, abo bagabo bakambikwa amakanzu ngo bajye kumesa imyenda y'abagore. Ariko biratangaje, iki gihugu twe suko twakibayemo turi abana. None rero ngo ubwenge bazanye no kujya bafata ubwo bwana ubwo bita ngo bw'abahutu, kubwoza ubwonko, bakazana n'abarimu b'abahutu nabo bogejwe ubwonko mbere na mbere. Akaba rero bigisha abo ngabo ku butegetsi bwiza bwaje, ndetse hakabamo n'abandi bari ku butegetsi babwogeza cyane, bene Makuza. Koko ntabwo bitangaje kubona Makuza yitwa ngo ni umujenosideri. Koko Makuza namuzi, yari umugabo, ndamuzi gukina cyangwa njya kwicara muri parlement n'umwana. Yari umugabo, ntabwo twari tuzi ko azasiga umugabo nk'uriya.
biteye isoni. Nta muntu wavuga ko data ari genocideri atari we ngo ngume muri iyo guverinoma, ntibishoboka, biteye isoni. wowe wifuza kubona ibiganiro bya radiyo televiziyo Ikondera Libre, Ikondera ryigenga, ihutire kwiyandikisha. Ujye kuri YouTube y'Ikondera Libre ukanda handitse ngo sabone, maze ujye ushobora kudukurikira umunsi ku wundi n'isaha ku yindi. Burya ngo inkuru mbarirano iratuba, ni wowe uzamenya, ni wowe uzasobanukirwa. Niba kandi ukunze ibyo dukora ukaba wifuza kudushyigikira, ngaka kebo washyiramo ni BE 89 06 8 9 08 7 1 1 5 8 5. Reka nsubiremo, ni BE 89 06 8 9 0 8 7 1 5 8 5. Tubaye tubashimiye. Thank you.